ntibyari byoroshye na gato gufata urugendo rw'ibirometero 146 uva mu mujyi wa Kigali werekeza Rubavu. Ariko nk'uko twabyiyemeje nge n'itsinda rya Analysis TV twabasezanije ko tutazaryama na rimwe ngo dusinzire, twiyemeje kubaha inkuru zicukumbuye kandi zikoranye ubuhanga, inkuru zinogeye amatwi n'amaso yanyu. Iby'urugendo rurerure rero ntibyadukanze na gato. Halo? Mama, ko twari tuhageze? Twatugeze mu kayira wavuze? Ko twari turi kumanukamo? Kuri hanzu cyashya. Ari hanzu bari no kubaka ukuntu. Saka dukomeze saa murakoze. Urugendo twakoze tujya gusura umubyeyi ufite umwana w'umukobwa ufite ubumuga bukomeye yavukanye. Ni umwana uteye agahinda mu by'ukuri nk'uko mugiye kubibona muri iyi video. Mu rugendo rurerure rwari rwuzuyemo amakorosi menshi kera kabaye, twaje kuhagera. Muraho? Ale! Mamahoro? Namahoro. Muraho? Ufite umwana? Twahayobewe. Bite naha? Twabasuye. Aya ni akantu ubungubu kugira ngo tuganire neza. Ubu turahageze, batwakiriye neza. Igisigaye no kuganira n'uyu mubyeyi akatubwira ubuzima butoroshye abanyemo n'uyu mwana we ufite ubumuga. Twabasuye, mwatangira mutwibwira mama. Nitwa Mukeshimana Jeanne. Aba ni abana banjye uko ari batatu. Uyu ni wo muturanyi ntebeye. Uriya mwana yitwa nde? Yitwa Uwanyirigira Joseline. Uwanyirigira Joseline, urebye tubasuye ariwe tugira ngo tuganireho. Nk'uko bigaragarira no mu mashusho, ni umwana bigaragara ko afite ikibazo kidasanzwe. Uwareba amashusho, abadukurikiye cyangwa se abazadukurikira, ashobora kwibaza ati ese uyu mwana afite ikihe kibazo, bimeze bite? Nibwo twagize ngo tubagenderere mutubwire urugendo rwe, uko yavutse, byagenze gute, ese nibyo yavukanye, ese byaje nyuma, kugira ngo agire ubumuga bumeze gute, bumeze gutya. Mwatubwira muri make urugendo rwanyu. Murakoze. Uyu mwana wa Nyirigira Joseline mutwite yabanje kujya agira ikibazo n'ubundi akiri mu nda, kuko n'ubundi nagiye kuba mu bitaro ifite amezi ane, nahavuye ari uko mbyaye. Ariko nkimara kubyara umwana yavutse afite ikibazo, nubwo abaganga batahise babimbwira, ariko bambwiye yuko atavutse ameze neza, ubwo bahise bamushyira mu byuma. Ibyumweru bibiri bishize ndataha, ndamutahana mushyira mu rugo. Ikibazo yari yavukanye cyari cyo kutarira, ariko nyuma yabwo yaje kurira. Ubwo mbese tumubana k'ubwo buryo, arira hafi imyaka itatu, arira ku manywa na nijoro. Ariko nyuma yabwo abaganga baza kubona ko afite ikibazo, bamwandikira imiti buriya kugira ngo asinzire, n'uko babonye iyo miti. Nguciye mu ijambo, ndagira ngo tubanze tumenye neza inkomoko y'ubu bumuga bwe. Utubwiye yuko avuka nk'uko abandi bana barira, we atigeze arira. Ese bababwiye ko kuba atararize nuko yarananiwe? Ese ni ibintu byizanye? Babasobanuriye yuko ariho havuye intandaro y'ubu bumuga bwe? Yego, kuba yaravutse nyine ntarire, abaganga barambwiye ngo nicyo kibazo yagize, cyakomeje kiramukurikirana kugeza na bugingo na n'ubu. Ahita agira n'ikibazo cyo kuba atanareba, buriya nubwo mureba ko areba ariko amaso ye ntabwo areba, ntabwo abona neza. Nuko areba bikeya. Areba bikeya, ibindi ntabwo abireba. Nuko turakomeza kuva mu bwana bwe. Mu mezi atatu yahoraga arira, ese yabashaga konka nk'abandi bana? Wabonaga ameze nk'izindi mpinja zisanzwe?
byagenze gute oya ntabwo yarameze nk'izindi mpinja zisanzwe kuko yaronkaga n'ubundi ukabona ko atari guhaga ubona ko n'ubundi afite ikibazo hanyuma muri urwo rugendo akiri muto yamutangiye kumenya ko afite icyo kibazo ese hari ubundi buvuzi bwihariye nkaba mwarabonye nk'abaganga abo twita aba spécialiste bashobora kuba bamukurikirana niba mwarabubonye babivuzeho iki nabo twabonye tumuvuza nyine bisanzwe nicyo gihe namuvuzaga bisanzwe nta ba spécialiste yigize yahura nabo kubera n'ubushobozi bwo kubageraho ntabwo dufite murakoze cyane nuko ikindi kibazo tugira ngo tubabaze mumaze kubona ko Joseline avukanye icyo kibazo muragarutse mu rugo mubuze ubufasha bw'abaganga b'inzobere ese imikurire ye yakomeje igenda gute uyu munsi afite imyaka ingahe uyu munsi afite imyaka 14 ariko imikurire ye nyine ubona ko n'ubundi nta kintu ahinduka kubera ko ntabwo yitamika nta kintu na kimwe yikorera byose bisaba kubimukorera rero usibye kwiyongera kw'imyaka ariko ubona yuko nta kantu yiyunguraho mu mutwe kubwenge muri make ibintu byose byibanze kugaburirwa kujya ku bwiherero isuku byose arabikorerwa nta na kimwe abasha kwikorera yego byose ndabimukorera hanyuma umutware wawe cyangwa se w'umwana namwe ababyeyi be ndetse n'umuryango muri rusange mukimara kubona ko uyu mwana avutse afite ikibazo cyihariye mwabyakiriye mute ese umutware yabyakiriye ate ni gute mwiyumvishe mumaze kubona ko mugiye gutangira urugendo rwo kubana nawe mu buryo bwihariye mwabyakiriye mute nyine bwa mbere byabanje kudutungura kuko twatekerezaga ko kuba umwana avutse ameze gutya kandi narabaye mu bitaro igihe kinini ntabwo twabanje kubyakira neza ariko ubu twarabyakiriye tumukorera ibyo dushoboye mu bushobozi bwacu butoya twarabyakiriye kuko twe twaratinze no kubyara undi ubwo twamukurikiye maze kugira imyaka 8 ubwo rero twarabyakiriye tumufata uko ari nyine mbese twaranabyakiriye kubera ko ntabwo tumuheza mu bandi bana n'ubundi tumufata nk'uko dufata abandi bana yego murakoze cyane igihe naguciye mu jambo famiye imaze kubona ko umubyeyi w'umwana we ufite ikibazo babyakiriye gute ubundi nyine famiye yatinze kubyakira bari kuvuga yuko ashobora kuba arwaye ibintu by'imyuka mibi byaturutse mu miryango y'aho mvuka ariko nyamara igitumye yabaye gutya n'uko yavutse ananiwe nta ruhare twabigizemo cyangwa umuryango ngo ubigiremo mbese ikintu wabikoraho gusa babanje kwanga kubyakira ariko ubona basigaye barabyakiriye ikindi twabaza ese nk'ubuyobozi bw'ibanze ahangaha hari inkunga runaka babasha kubagenera kuko nk'uko bigaragara n'aha tubasanze muri make tutirengagije turabona ko ubuzima mubayemo butoroshye usibye ikibazo cyo kubana n'umwana ufite ubumuga cyangwa se ubuzima bwihariye biragaragara ko n'amikoro nayo ari ikindi kibazo ese ubuyobozi bw'ibanze haba hari inkunga runaka bubagenera inkunga batugenera kuko nagerageje no kuba nasaba igare ryo kumutwaramo ngo njye mujyana n'ahantu nko kwa muganga ntaryo nabonye nta nkunga ya leta dufite nta nkunga bajya baduhereza nyine ni ugutegereza ubushake bw'imana akaba ariyo itugenera icyo kurya hari n'ubundi bufasha hari ibigo bijya byita ku bana bafite ubumuga ibyo bita ubugororangingo hari ibigo hari ikigo cyitwa ubumwe ese baba baragerageje kubafasha kubagezayo kugira ngo babe bamugorora abashe kuba yahaguruka wenda abashe kuba yagenda hari ibyo mwigeze mukorerwa nigeze kumujya mujyana ku bumwe ariko ubushobozi bwo kuba nabona itike burashira birananira ko kuko kujya ku bumwe kugenda no kugaruka ni 400 ubwo bushobozi rero maze kububura umwana murekera ahangaha ariko narabibamenyesheje yuko nta bushobozi mfite bwo kumuzana barambwira ngo igihe azabonekera ubufasha bazampereza igare ntaryo mfite rero ndacyategereje hashize kingana gute hashize gutya ndetse kujya ku umwe hashize imyaka 2
usigaye ntabwo biraboneka ntabwo mbizi kuko ntabwo barari nkabarange ngo bazampamagara ariko ntabwo barampamagara mu busanzwe usima mukora iki ntacyo nta kazi ko nkora kuko ntabwo nabona ukuntu ngenda n'uyu mwana ngo umusige wenyine kandi ntabwo ngomba kumuheza mu bandi bana ngomba kumwitaho kugeza igihe Imana ari izashakira umwanzuro wa nyuma umutware w'urugo we umutware w'urugo nawe nyine ni umunyabiraka yabonye akubuyedi yabonye ikiraka cyose abonye aragikora kugira ngo tubone uko tuba tuvuge urugero wenda nk'abantu barebye bari kuri video yawe ni nk'ikihe kintu runaka wabasaba bagufasha muri make ikintu runaka bagufasha nk'ikihe ubwo najya mbona icyo kurya cyo kubahereza nkabona umwenda wo kubandika byaba bihagije gusa ibyo kurya byonyine byumva bikenewe cyane kurusha ibindi ibyo kurya nibyo bijya bibura kuko papa wabo ntabwo akunda kubona akazi buri munsi ntabwo akunda kubona akazi buri munsi none se mama utubwiye ko ubuzima bugoye utubwiye ko kubona ibyo kurya rimwe na rimwe nabyo byanga ndetse no kubona uburyo bwo kuvuza umwana ngabe yakorerwa ubugororangingo nabyo biragoye ese nta bindi bibazo wenda ajya agira by'uburwayi budasanzwe bikomoka kuri ibyo bibazo yavukanye n'ikibazo ajya agira ni icyo ngicyo cyo kuba adasinzira ariko iyo abonye imiti arasinzira ariko nk'ubu ngubu ufite ikibazo cyo kuko nta miti ariko aheruka kubona kubera ko nta miti we turabona turamutse tubonye ubushobozi bwo kubona imiti we nazongera nkajya kumufatira imiti kwa muganga ubwo bivuze ngo kugira ngo asinzire bisaba kubona imiti kabuhariwe murakoze cyane ngira ngo hari ubutumwa watanga wagenera ababyeyi cyangwa se umuryango nyarwanda muri rusange hari nk'undi mubyeyi ushobora kuba yarabyaye umwana ufite ikibazo nk'iki cyangwa igisa nacyo niki ni ubuhe buhamya ubutumwa wagenera ababyeyi bajya babyara abana nk'aba ngaba bakaba babaha akato ntibareke ngo bisanzure nk'abandi bagere hanze bota akazuba bakabaheza bakabahisha bakabakorera ihohoterwa muri rusange ni ubuhe butumwa wagenera abo bantu umwana bagenera ni uko bagomba kwita kuri abo bana kuko nabo baba baravutse nk'abandi kandi Imana iba yaramuguhaye ibizi impamvu imuguheresha umuntu yari agomba gufata uyu mwana akamufata nk'abandi akamubungabunga akamukorera isuku akamugaburira akamukorera nk'icyo akorera abandi bana badafite ubumuga kuko nawe ni umwana nk'abandi mbese umwana nk'uyu nguyu mu rugo rwose nta cyiza muntu yabibonamo ahubwo ni ukumwitaho gutegereza igihe Imana izamusarurira mbese ubutumwa nabaha ni ubwo gufata abana neza bakabafata nk'abandi kuko nabo baravutse badashaka kuvuka bameze gutya murakoze cyane nicyo kintu noneho wasaba abanyarwanda ari kureba ino video yawe ndetse n'abasakurikira ikintu nasaba abanyarwanda nyine babonye video yanjye nk'umuntu ufite umutima wo gufasha yadufasha ubufasha ntabwo bugombera kuba bunini uko bwaba bungana kose bwadufasha bwagira icyo bufasha hano mu rugo ngira ngo nk'uko abivuze nshuti mudukurikiye cyangwa abazakurikira ino video nyuma umubyeyi avuze ko ubuzima bwe ntabwo bworoshye habe na gato avuze ko no kubona ifunguro rya buri munsi hari ubwo rimwe na rimwe atayibona bitewe n'uko umutware wiwe akora akazi k'ibiraka rimwe na rimwe hakaba ubwo atakibonye bityo ntibabone ibibatunga bya buri munsi nshuti mudukurikiye uwagira umutima wo kudufasha cyangwa se kugira icyo yakunganira uyu mubyeyi ndetse n'aba bana ngira ngo uyu mubyeyi yabaha nimero ye ya telefone ibaruye kuri mobile money murayifite yego turayifite ngira ngo wayitambutsa kandi turongera tuyishyireho hasi kugira ngo ugira icyo yabona icyo ari cyo cyose ko cyaba kingana yaba agize icyo akora kandi cyahindura ubuzima wababwira nimero ya telefone 078 2 135 120 isubiremo 078 2 135 120 hariho ayahe mazina bariye kuri Mukeshimana Jean murakoze cyane namwe murakoze cyane.
ngibyo ibyo umubyeyi n'umwana we bavukanye ubumuga ni nkuri babashe mu byukuri ndetse babayeho mu buzima bubi wowe udukurikiye gira umutima ufasha ubufasha waba ufite uko bungana kose ntiwigaye bwamugeraho kandi bwamufasha muri byinshi mu buzima bwe bwa buri munsi bumugezeho rero unyuze kuri iyi nimero kandi Imana yaguha umugisha mwakoze kudukurikira Imana ibarinde.